ikinamico. Bakunzi ba Radio Rwanda namwe bakunzi b'ikinamico mwiriweho. Uyu munsi itorero Indamutsa rya RBA ryabateguriye umukino witwa Uwijuse akandagira mu buki, wanditswe na Kubwimana Serafine, unonosorwa n'itorero Indamutsa. Njya mbwira abantu ko gukunda no gukundwa ari byiza, kandi koko niko biri. Ariko nanone gukunda ntibivuze guhubuka ngo ukunde buhumyi wiruka udasiganuje. Utanabanje ngo utuze, utekereze neza. Kuko bato bacu beza, urukundo ntiruhagije kubaka urugo, nubwo urukundo ari inkingi, wibuke ko idakomeye uyegamira ikagwa mu karundukana. Dukurikire umukino. Babarira ndabizi ndakuvangiye Siborore. Naho urabizi ko football ari bwo buzima bwanjye man. Ariko nyine ntabwo nayirutisha inshuti yanjye. Ngaho mbwira rero nguteze amatwi. Jamanga. Umuhungu ndabubwira ngo ambwire akajya kwigotomerera amazi. Ese ugira ngo icyaka cyo nticyari kinyirengeje. Ako se urirenza amazi, yifata akabyeri hariya muri frigo aho kwirenza ayo martyaza muhoro. Ubundi kubizi ko icyaka gikizwa na byeri, ayo mazi ko ari kugukiza inyota. Inyota niyo ufite ko ari icyaka. Debera noko. Shafata byeri hariya nukansebye. Amazi niyo nkeneye. Izuba ryampondaguye uyu munsi ryavuye nk'iryo manyeho. Akazi kawe bundi kunywa byeri ntwari uri kuzimarira nka buri cyo nza kunywa. Nikose ndakumva. Umva utuje noneho. Ewana. Umva. Nari mfuye. Niko mwana. Nabonye ubutumwa bugufi wanyandikiye ndumirwa kabisa. Niko ku bintu byagutesheje umutwe ku buryo wumva wabihagarika n'ibiki mwana. Nukuri nageze aho numva ntabwo ruriya mukobwa ngo tubihagarike Siborore. Kukubera ikize kandi. Icyambere we n'abakuru be n'abantu bashaka ko umuntu aba mu buzima buhenze. Nawe urabizi geto yanjye sinayizanamo umugore. Geto yawe ndayizi sha bimeze nka zazinda usanga icyumba ari sara ari cyo gikunda ari naho dushe. Ibyo byihoreye reka kunserereza. Nuko mbwira umugore uzashaka umukomisiyoneri udufasha gushaka inzu iciriritse twatangira mu buzima. Hanyuma ndamubwira nti uyu munsi rero nibwo ndibona akanya turajya kureba inzu ahantu hatandukanye. Ndabyumva. Ubundi tujye gushaka n'umurenge tuzasezeraniramo. Ibyo biroroshye ndabyumva neza. Mu gitondo rwose nko mu masaa 3 fiance wanjye arangeze ari kumwe na mukuru we. Tumara nafasha bazana imodoka ye ubwe sansanye mba ndayirokoye. Ndabyumva pe. Siborore. Twazengurutse. Turazenguruka karitsiye zose turazenguruka. Inzu yose batweretse bakayanga. Koko guki? Ubwo mukuru akaba arayisebeje ngo mwana wacu ntiyaba muri aka kadukuru kandi ubwo sha. Kadukuru? Nge mbona ari inzu nziza ite. Muri make wabonaga ari nziza wabonaga ari akadukuru. Mva kadasitiri nziza zikodeshwa 200,000. Uyiburetse gato. Kadasitiri niyo wabonagamo akadukuru se? Bakazitesha agaciro sha. Kadasitiri? Mu gihe ngiye nashakaga n'iziri munsi. Yewe. Kadasitiri bakabonamo akadukuru? Shaye nuko bikomeye. None se ubwo byarangiye bigenze bite? Urumva? Byageze aho ndababwira nti mwebwe rero ufata icyemezo mutangishije inama. Ko ubwonko bwanjye bwari bumaze gushyuha numvaga ndi buvuge nabi. Ubwo rero umwanzuro wawe barikenga iyo bahitamo bariyongeyo kandi ubizi neza ko rero uzayishyura. Urumva? Byageze aho mukuru waranyerurira arambwira ngo ntashaka ko muri umuntu we mujyana muri karitsiye zimusebya ngo kuko aho yabaga hari hiyubashye. Arambwira ati ubwo rero hodari ngomba gukodesha inzu nziza iri ahantu heza kandi ya etaje. Ubwo se wabyemeye ko koda? Man, etaje? Etaje nya etaje? Uravuga sha. Mani kubizi ko etaje zihagurikira muri za 900. Ubwo uyu mafaranga urumva uzajya yabona ko iyo bashimye igiciro cyayo kiburaho make yanga bayo ngayo uvuze ukubye kabiri. 900 ukubye kabiri n'imwe na 800. Yego.
ubwo ni nko muri 1,500. Shaho. Mama yake na mama Aha. ngo ibintu urimo mbwira ni ukuri. Ariko umaze kuba nabonye urwo rurangiye tukajya gushakisha umurenge tuzasezeraniramo nabwo kugira ngo tubone aho batwandika ku itariki mabuja yategetse bikaba ingorabahizi. Ariko se twageze aho tujya mu wa Remera ati muri uko kwezi twarujuje. Ariko se murumva mwajya muri uko kwezi koko mugahita muhabona? Twikubita mu wa Kimironko Bibuko. Ubwo twerekeje i Kanombe biba bya bindi mbona no wa mukobwa atangiye kurira sha. Ariko sarizwe niki ngo yarananiwe ngo twazengurutse cyane ngo arumva ngo agize agahinda ibintu nk'ibyo. Ko wenda kunanirwa byo birumvikana ibyo wamukoreye nawe urabizi. Ubizi se ntiwamutenda nyine. Hanyuma se ubwo mwana bimeze bite ubwo byarangiye bite? Twerekeje za Gisozi na Kinyinya naho batubwira bya bindi. Sinzi ukuntu nakaraza ubwo ngo ndabuturuna neza mbanebuse Gatambira. Gatambira sha. Kandi koko Gatambira twiganya kora ahantu mu murenge mwana. Ni kuki utari wabitekereje mbere hose? Wowe ntabaye da. Kandi sha umurenge akoreramo sinawibukaga. Reka wari wataye umutwe kubera ama etage. Niko kumbwira ngo tujyeyo ngo umwanya urahari. Rero mu murenge wa Mageragere nyine n'utuzasezeranira. Ariko ubwo umukobwa yabyemeye nta nkuru. Hago se mwana umubona uturiya mukobwa ntumuzi koko ko nawe wirengagiza. Umwana w'umujyi nyine yashakaga umurenge uri hagati mu rwagati bane ibintu byo kunyura mu ntoki urenga imisozi umanuka indi. Namubwiye nti niba utabishaka reka dufate mu kundi kwezi noneho yenda gusara. Nitangazo. Ariko se shawda ndakumva ubu ni wihuse koko nabigenze nese Siborore. Umukobwa aratwite kandi aragira ati bakuru banjye bamenye ko ntwite nta gahunda y'ubukwe mbereka byabaye bibi cyane. Ako rero uko niko abakobwa bose baba bavuga. None se shaho ko namutenda kandi nkaba mbyemera uragira ngo mutererane koko? Oya ntabwo nkubwiye nanjye ngo mutererane. Ariko fata umwanya wo gutekereza ufate n'igihe cyo kumenya uwo mukobwa dore nta n'igihe gishize muziranye. Ni igihe kingana cyo nuri twari gito. Umva kwa kundi tugira ibiraka hirya no hino hatandukanye. Nagiye kwiterera akaraka ka audite musanga hano muri farumasi ndamumenya nawe baramenya duhana nimero tutangira kuganira kuri chat. Ushyushye kubi buhoro buhoro nkamwinjirira gake gake aransura rimwe aransura ubwa kabiri ubwa gatatu nahise mfatiraho kandi iryo rimwe nagize ndisha igitego cyahise kinjira pe. Ako nkozera none ugiye guhita ushyira mu mago. Vuga mu rugo mani ibyo by'abungwa amagusi mbikunda ngiye. Okay ntacyo nyine ubungubu nyine bivuze ubwo mu mvugo za ugiye gushinga uruguhutiyeho ngo kuko watendasha. Siborore ndakumva uriya mwana ninjye wamuhohoteye nukuri ntiyari asanzwe ari ikirara. Umurebye imyambarire ushobora kumwibeshyaho ariko natungwe no kubona umukobwa ukiri umukobwa mu ruyomogi. Kuri rero shaho odari cya bintu bivuga marumva ari ikinyoma kigendera. Nyamara ndavuga ukuri. Barumva ari ikinyoma pe cyangwa se bikaba byarabaye warasinze ntubashe gusobanukirwa. Yewe nasinze Siborore. Wasinze pe. Wari wambona na rimwe nasinze. Ariko se nanone harizewe kutajya urenza rimwe ushatse kurirenga ubutangiye umeze nk'umuntu ugiye kubiruka. None ariko nako wabona ari ukwikundira imyenda migufi cyangwa akaba ari umunyamujyi cyane wa mugani ntawamenya da. Yewe ngo yakuze ari imfubyi arerwa na bakuru be kubamugenzura cyane bityo bituma yitonda. Kuyambarira iyo myenda yambara rero ko niyo na mukuru we babana yambara. Ikindi n'umwana w'ahantu hameze neza cyane pe. Ariko rero wodari ya ntabwo ariyo mpamvu yatuma utegura ubukwe bututi sibyo. Yego ubona ibiraka pe. Ariko ubu projet dukora ntituzi n'ibizarangirana n'uyu mwaka. None se koko mbwira nawe uramara kugeza umwana w'abandi mu rugo umushinga wakorera gurangire mwana byaye ubwo urumva bizagenda bite? Kuzi ko akiri n'umunyeshuri. Ibyo nibimpangayikishije nko guhinguka imbere ya mama mukabagora mubwira ko mfite ubukwe muri uko kwezi Siborore. Hey kuba tutumva ibintu kimwe nta kibazo riguwa Mari.
uranyumva icyo ntashaka ni ugukomeza kumva ko ari wowe uri mukuri ukuri nkurimo wa rwose uriya musore ushobora kumutesha umutwe kuriya murumuna wacu akarusenya atararugeramo kandi tubizi ko yamaze kumutera inda ariko urwego turimo uraruzi Uwamari ntiyadukangisha ko yateye murumuna wacu inda ngo ashake gukora ibintu bitari ku rwego rwacu urwego urimo rurimo wowe n'umugabo wawe urwo ndimo ndurimo n'umugabo wanjye ntibivuze ko na murumuna wacu arirwo agomba kubamo rero agomba kurubamo Alice ubwo agomba kujya inama n'umugabo we bakemeza ibyo bagomba gukora bagendeye ku bushobozi buhari ntibahanike ibiciro bagendeye ku mufuka w'umugabo wawe mbabarira cyane di mbabarira Uwamari mbabarira icyambere kuba adafite inzu ye kandi nziza ni icyaha kuri jye yari akwiye gutwara murumuna wanjye urabizi rwose Alice nitwe twamureze ni umwana utarigeze agira icyabura cyangwa ngo abe ahantu habi umugabo we rero ntagomba kumucyura mu kadukuru duhari turekera aho mwamutsinze kandi yabumviye rwose none akodesha etaje mwashakaga wowe na murumuna wawe cyane rwose agombaga kubikora nimwamutsinze kuko muri mukuri nuko Hodara ni umusore ucisha makeya kandi utashaka gutera amahane nawe cyane cyane ko wamubwiraga nabi ngo yateye murumuna wawe inda nkaho yamufashe ku ngufu sinashoye amagambo gusa ariko wibuke ko nashoyemo n'ayanjye urabyibuka wibuke ko nabongereyeho amezi 3 yose ku bukode ukaba 6 wowe washyizeho iki washyizeho iki Uwamari ni ukuri njye nibaza Imana ukuntu yagukunze cyane ikaguha umugabo w'umukire nk'abarahiriwe kandi ubundi wari ukwiye kuba mu bakene bikashobora ubundi umuntu nkawe Uwamari singiye kukubeshya kuki utashatse umukene uhanye n'ubwo ufite mu mutwe wawe ko wabona iyo haza n'unyonga igare wowe wari kumwemera iyo nkunda nkamukunda kandi akaba yujuje ibyo nari nkeneye byose ku muntu tuzabana nawe kumwemera kandi twari gukora tukagera ku byo twifuza arewe uravuga ko iyo umenyera nawe arahiriwe ari umukene ari kumwemera barahiriwe wanjye nari kumwemera wa kandi wibuke ko tutamenyanye afite iriya farumasi afite ubungubu yari umukozi wo kwa mukuru we ari n'umunyeshuri twigana niba ubyibuka neza mbabarira Uwamari ndakuzi wari ufite amakuru di wari ufite amakuru ko iyo akora Mariya mukuru we nagenda azayimusigira amakuru waba yafite nta makuru na make ufite mwana wama mukuru wabarahiriwe ntiyayimusigiye yarayimugurishije gusa mwemerera kuyishyura buhoro buhoro egoko mugabo wawe ni n'umukozi nakwambiye buriya ntabwo yayimugabiye wapi yarayiguze kandi nongere nkwibutse ko twamenyanye twembi twiga nubwo we yigaga akorera mukuru we hato utazagira ngo nakurikiye inote nkawe mwana wamo yagushikishije turakayaguhaga ukagira ngo ni bizinesi ye nyine ni ukuri nawe mfite amakuru yose ko atariye aho njye nawe tugeze rero bibabera isomo mwumve ko n'umukwe wacu ashobora gutangira buhoro buhoro akazagera kure njye sinzi ko umusore w'umukene ari kuza ndataho ubufonksiyoneri ngo mwemere pe wapi ariko mama nuko nyine murumuna wanjye atangishije inama mbere yo gukunda kugeza atewe inda ariko singiye ko kubeshya Uwamari mfite ubwoba ko Alice yazasonzera mu rugo rwe bikanira agahinda uwayo rero niba warashatse umukire nibyo warahiriwe ariko ndagusabye ngo ntuzaroge murumuna wacu umubwira amagambo ku mugabo w'umwumvisha ko akennye n'ibindi nk'ibyo mureke yubaka urugo rwe arwubakane n'uwo bashakanye erega numvise umubwira ngo ibibazo by'urugo rwe ngo nibye ku giti cye ngo azajya biganiraho n'umugabo we babishakira igisubizo bonyine none se wese ko nakubwiye niko wambwiye ariko ku bw'amahirwe nta kibazo mfite pe umugabo wanjye aranyubaha nanjye nkamwubaha uretse ko yihangana se uwo mwumva nk'uko akumva ukamwubaha nk'uko akubaha hari igihe watinze gutaha akampamagara kumbaza biba byagenze bite ariko byabaye kangahe ku buryo wirirwa ubinyurira Uwamari si rimwe gusa cyangwa se kabiri konyine erega iyo nakwiyamubumba narasaze udasiba iwanjye urega umugabo nawe kandi ari uko nguko aza kukurega uranabwiraga igitongo n'igikuru cyumvireho ibyo nabwiye Alice birakureba mumenye ibibazo byanyu mu ngo zanyu nanjye mukuru wanyu nzamenya ibyanjye n'urugo rwanyu none se Uwamari ndakumva sisi ubu koko nyuma y'ubukwe bwa Alice ntiwabwira wa mwavoka wa mama akaduha ibyacu nyuma y'ubukwe bwe we n'umugabo we bavuye mu kwabuki tuzabiganiraho ahubwo ubwo genda ukora umushinga uzakoresha yawe umushinga yewe umva singiye kukubeshya ni uguhita njya mu biruhuko iyo ngiyo i Paris i London ahantu nk'aho ngaho cyangwa se yo ahantu nyine hari umujyi mwiza yewe n'umuryango wanjye tukagenda tukabaho neza
urabura gutekereza kwagura ubucuruzi bwanyu basi mukagira amaduka arenze abiri. umva kenkayire ebyiri umugabo yanshingiye mu gakinjiro nizo umugabo ahora mu ngendo ajya kurangura ibyo azaranguza sinakwishora ngo tumutwe mu bakozi barenze 6 mfite ubu ngubu ngo ndagura ubucuruzi wapi. Okay, njye nzahita mbwira umugabo wanjye tugawa amashami mu ntara 3. Barahiriwe farumasi mu mujyi wa Musanze, barahiriwe farumasi mu mujyi wa Rwamagana, barahiriwe farumasi mu mujyi wa Muhanga. Kusetse uwayegewe izo stress sinaziteza. nakubwiye ngo urankunda sinogaho dore mwana wanjye kuko si umuco. urabyanze neza mama. Mubyende byumva ko bitakora, ariko nkurikije ibisobanuro umusaza wanjye aguhaye twari dukwiye kumwumva, sibyo? Ibyo byumweru 2 bisigaye tukitegura tukazajya kumuherekeza. mba ndoga akagororera wampaye inka ntaho nzajya shanta. Ariko se kubera iki mama? abandi basore bazana bakazana kubera iki wabo bagatumira abaturanyi bagateka ibirori bigataha umukobwa agashimwa mu muryango, none ngo njyewe mukabagorora nzagiye mu mujyi ntaho ubukwe bw'umuhungu wanjye ino nta n'umwe uwo mukobwa agiye kurongora nako nanjye ubwanjye ntamuzi. mama ku kibazo cyabayeho nakikubwiye wambabariye ukanyumva, uzi neza ko ngukunda ubukwe bwanjye butataha udahari ngo nezerwe. Ariko rero Wodari ntabwo nkuvugira ntugira ngo nanjye biranshimishije. utese Birumvikana koko habayeho gucika utera umukobwa w'abandi inda, hanyuma bituma mufata icyemezo cyo gutegura ubukwe byihuse. Ariko mbere yo gutera umukobwa inda mwarakundanye, ndabeshya? ntabwo beshya. Nuko rero muri icyo gihe wagombaga kuba waramuzanye hanyuma ukamutwereka. Uri mu biki? Yishinga mushiki wawe cyari ugira ngo sindura se nyine. Naranamba mushiki wawe aguhamagara kenshi kandi konzi ko yakumpaye nta kindi nkubwira uretse kugusaba umukazana. Kuki utigeze umbwira ko hari ukambwira ngo birimo ariko kutambwiye uti hari umukobwa watumye umutima wanjye wisimbiza muhu wamuteye inda aribwo bwa mbere muhuye se? Mumbariza. Ariko uziko twe dusigaye tukwita mbirimo. Bahamagara tuti mbirimo arahamagaye. Aho nyumvira urwego byari biriho. Kuko buri gihe nicyo wabwiraga mama. nari mbirimo nyine. kandi ibyo byo kumutera inda byarantunguye pe. hano nk'uko nabibabwiye ntabwo ameze neza, ni nayo mpamvu tutazanye. Abubu we twaratwitaga ugakomeza imirimo bisanzwe, imisozi ukayiterera, amatungo mu rugo tukayamenya, imyaka mu murima tukayikurikirana. None uwo ngo ntiyari kubasha kugera hano kuko atwite bose bari kumuzana n'amaguru. Ubwo kumwicaza mu modoka mukazana nibyo byamunaniye koko? Ibyo by'ubuzima byo sinabitindaho mama. Niba abaganga baramutegetse kuryama ntitwamurenganya. Hoda karame mama, ubwo bukwe bwanyu mugomba kubwigiza inyuma, mukampa umwanya wo gutumira abaturanyi banjye. Urumva? Ngatumira baso wanyu, ba nyogosenge, ba nyokorome, ba nyokwanyu n'ababyara bawe. ko bidashoboka mama. urumva twihutisha ubukwe kuko tudashaka ko bakuru be bamenya ko atwite tutari abana. cyambere nibo bamureze, ikindi ni nabo bamwishyuriraga ishuri. Umva re ese ubwo ni n'umunyeshuri? ariko ni muri kaminuza. Ubwo si umwana muto da? Hodari Bakureke. ariko ubundi kuki utatweretse amafoto ye ngo twirebere uwo mukazana wacu uko ikoranabuhanga ryabyoroheje? amafoto se batwiyerekeye kamerake eto singuyu se. wow, ndabona ari igikobwa cyiza di. n'uwo rwose ma reba umukazana wawe. Umukazana munyereka ku mafoto se ni mukazana nyabaki? Nyagasani mubyeyi yihangana umurebe dore n'umukobwa mwiza. Ariko wakwakiriye telefone ukareba mama wanjye ndakumva nakurakaje, ariko mbabarira nuko ngusabye imbabazi. Nyagasani we ubu nzashogoshera njye mu mujyi ngo ntacyo ubukwe bw'umwana wanjye nta muntu mperekeje Chantal. Kubera iki se kandi nakuzaniye impapuro z'ubutumire zo gutumira abaturanyi bawe, yewe nkazana bakodeshereza imodoka yo kubatwara ikabazana, ubukwe bwarangira ikanabagarura. Byakira uko biri mama. Ubundi se uretse Hodari uri mu mujyi hakaba zanabasha kuhatugeza, ntihari ubukwe dutaha hari amafoto gusa kuko abana babo baba bari mu mahanga. Wenyibutse ubukwe bwo kwa Karibwende hepfa. Uzi gutaha ubukwe bw'abantu badahari? N'ibihe bigeze rero ubonye butaratashye se? N'ibihe bigeze.
ubu sinzi uko nakugeraho dari mwana wanjye, dore ko unafite mushiki wawe aho ngaho gushyigikira mu mafuti yawe yose kuva kera. yewe urabyemeye mama? mpamagara umukazana wawe kuri vidiyo kora muguhe muvugane se. ukazuyaza gira vuba yewe twumve n'iryo jwi rye tunamurebe. urakoze cyane mama wanjye, ni ukuri nari mbabaye cyane kandi rwose nyuma y'ubukwe nzamuzana mumara n'icyumweru, nako uzamara icyumweru iwanjye kandi ndabizi uzahavura inshuti y'umukazana wawe. unkoreye umuti Kamariza we, umva uhingutse ahangiye kwicwa n'irungu shawe. nanjye ubu nabonye ikiraka ahantu muri kampani itumiza imodoka mu mahanga, ubwo rero niyo mpamvu ntabonye akanya ko kuza kukureba. ariko rwose ni ukuri si uko ntagutekerezaga, gusa nyine kutakubona mu ishuri byatumye ntekereza ko utameze neza. ese ugira ngo ntihabuze gato ngo inda yanjye ivemo we? ese we byagenze bite we? burya nyuma y'ubukwe mu gitondo nagiye kubona mbona ndava amaraso. mana yanjye, nuko twirukira kwa muganga sha. noneho ntaha n'umuntu mwagiyemo? shaha n'umuntu twagiyemo mu bitaro nyine. ubu twavuyemo ejo, uyu munsi umugabo wanjye atangira akazi. niyo mpamvu ntazigera nshaka ntwite we, nzihangana rwose. none se njye nabishaka ko byanguririye Kamari? narabikubwiye kwitonda kwanyu. ubu njye ndi kacere, nta muntu wanerenda gutya uko yiboneye bya kenyege. nakubeshya ukimbwira ko utwite numvise nkubiswe n'inkuba. Alicia, umukobwa witonda tujyana mu kabari tukabyinana, yego ariko byagera ku nzoga ntasomeho ngo aratwite. ahora nikisha, urabizi ko ntashobora gusomaho pe. umva kuraje rero, ahubwo nyerekera amafoto y'ubukwe. mva mbese alubumu singiyo hagati mu meza se. uranabaririza amafoto nk'utari uhari koko wehe? reka nirebere mbabarira. wawu, wambonye ariko wasaga neza jawu. anjwi uzi ko utamenye ko wari urunguriwe kubera inda we. Kamari ni ukwihagararaho, buriya nari imeze nabi. ari we dore hano ukuntu mwawe wari umuryamyeho dize ko cyo mwasaga neza. ariko urabizi Alice, ndakumva. nubwo nari naravuze ko ntazashaka umugabo, uyu wawe ndabona yanteye ishyari ryiza rwose, nzamushaka. uzashaka uwanjye cyangwa dukugora? umva nkubwire, uyu ni umusore mwiza, ndebereye indora kureba muri iyi foto we. ariko nawe oya nawe birebe ni ukuri. cyakora mwari muberewe pe, natera umuntu ishyari rwose. ubwo raje cyakoze, reka nkubwire Kamari, hodari wanjye ntaribiriye pe. birasa no mu mico, mbona yitondaga akabye. kandi kuko kiyatanga nazo zirenga izikenewe. mvaye uziko kuva narwara nta na rimwe ndarya ibiryo byatetswe n'umukozi we. n'ubu ibyo ndiburije ku manywa yabisize ngo umukozi abishyushye. ntiyizeye ko yantekera neza akurikije ibyo abaganga batubwiye, ko ngo basanze ifite amaraso make. bivuze ko nagutekera rero. ndakubwiye ngo ibyo nkorera byose birantungura, kandi n'ahandi nigeze mbibona pe. urabizi ko n'abanye na bakuru banjye bafite abagabo cyane. nabanje kubana n'uwa Mariya, sinigeze mbona umugabo we rwose amwitaho gutyo. mbana mbana n'uwayo uretse gusohokana n'umugabo we, bagataha ijoro basangiye no kumuha amafaranga menshi pe, akinezeza uko ashaka. nta kindi kidasanzwe nigeze. muri make nyine wowe waratomboye. sinzi ko nabivuga niyo, gusa nyine umugabo wanjye ntacyo yibitseho. gute se kandi Alice? none se uwayo n'umugabo we baba muri etaje yawe, bafite ibindi bipangu nka bingahe bikodeshwa muri uyu mujyi. byose byagukanga. bafite na bizinesi zikomeye yewe. umugabo we ni umucuruzi mpuzamahanga, sibyo? uwa Mariya n'umugabo we bombi bize farumasi, bafite iziranguza imiti n'izindi zicuruza, barakize pe. none se waho utuye ubundi urahagaye iki? nicumisha Alice. aha naho dukodesha Kamari. hodari yaravuze ngo arakodesha amezi 3 gusa, nyine mukuru wanjye uwayo ararakara yongeraho andi mezi 3. ubu tuhakodesha 6. narangira sinzi uko bizagenda. ariko rero namwe ntihamwari muzi ko ubushobozi afite ari ubwo gukodesha, mukamutegeka gukodesha inzu ihenze, mbere kose mwarahemutse pe. nyine ubu inzu ikodeshwa 1.5 miliyoni gusa.
urumva ihenze se ukurikije ko ari nziza n'ahantu iri? miliyoni ni ku kwezi se cyangwa nayo mwamuhaye yose? Cyane rwose. Yesu we, abana bo mu bakire ndabatinye ni ukuri. None se aho yaramvanye ntiyahabonye uko kamari? Yari kunjyana hari munsi yaho se akumva ko nzashobora. Ndumiwe koko. Ijye tubiveho. None se muko uzagaruka kwiga cyangwa diplome yawe yari umugabo none waramubonye? uranwitse we, uranwitse Chantal we. Ubundi wowe intoki zawe zikoze mu byuma wa mukobwa we. Nangirega nahiye mama. Ariko ndi ngomba kujya kwivuza. Dore aho ngaho ndababara cyane. Reka mabukandire neza. Ihangane gatigize akaboko mama. Ndababara yewe mwa. Rekeraho we. Ntabwo ndekera wihangane. Imvunura yikanda akabari bw'iki. Sibyo. Hako se ubundi wowe wirukaga inyuma y'ihene kuko ubona uri buyifate. Wanditse ko hari abaturanyi batera umwaka Chantal. Bararengana. Nari maze iminsi niyamama Hira nuriya kunyoneshereza. Arangije abikorera agashungu. Maze izo hene ze zirara mu bunyobwa bwanjye na soya zirona koko we zibimaraho. Nuko buzirutseho. Naravugaga ntibzibura nifata mwimwe nkayijyana kwa mutwara sibo ndaba mfite ibizibiti. Kuko uko mureze mu nteko y'abaturage irego uravuga ko atari we wenyine woroye ihene inahangaha. Nuko uravunika. Ntiwanambwira umara iminsi 3 mu nzu none ndebera ukuguru kwangana. Nahamagaye umunzu aranyunga ngira ngo birakira. Ariko ndakubeshye sinsinzira mwana wanjye. Wasinzira utese? Biragaragara rwose amaso yabaye indubaro. Ndaramboroga nta nuwo mborogera. Uribaza ariko. Ihangane nyine. Nuko kujyana kwa muganga rero mama. Tugomba kujya kwa muganga. Ahubwo se undi musaza wanjye nahamagaye wageze. Ngo wagize utashata? Nahamagaye Odari. Baba, wampamagariye umwana umutesha umutwe kubera iki ko? Ako si ubwo namutesheje umutwe mama. Dansire yari gukomeza kunyunga nkazakira ntavuye ahangaha mu. Oya. Ibyo byo kukunga rwose ntibyakubujije kubyimba gutya. Ntiyabikoraga se? Ibi rwose n'uburangare bukabije mama. Uzi ko bishobora kukuviramo ubumuga bwa burundu. Oya we. Urabikinisha. Izo nka zabira ziryo se mana yanjye. Ariko se noneho umushumba ufite ateye ate koko mama? Uzi ko nsanze nta n'ubwatsi zifite zikaba zicyabira. Nk'uba bari he koko? Kwamaze kunanirara. Chantal waretse kuntekereza umwana umutwe. Oya ariko se sigaho mama. Umuzara wanyu uriya we umunwa we nzawugirene. Sinari namubujije kuguhuruza. None agutesheje imirimo yawe nawe ugiye kuyitesha musaza wawe nkaho hari ikibazo gikomeye mfite. Nk'ubwo uragira ngo tukureke nuko kumeze gutya koko bigende bite mama? Dansira arakomeza kunyunga kuzageza nkitse. Nigera ikibazo. Nuko ukuntu umeze? Nzakira. Umuntu uraho udashobora kwigeza no mu bwiherero kuko urumva umuntu yari kukubona twahura ntabimbwire. Ewe. Chantal wumva nabi wa mukobwa nakubwiye ngo ndekere umwana. Oya reka muhamagare. Amagara. Ndabona yohereje ubutumwa bugufi. Reka ndebe. Wow. Okay, mama. Wongeye kugutunganyiriza imyenda rero wambare niyo witwaza. Ngiye kugutegura. Wadaranyandikiye message ambwira ko buri minota mike ngo agere hano. Ugarahita kujyana kwa muganga. Anjyana he? Kwa muganga. Mugiye kuntesha urugo rwanjye inka zanjye mujyana hehe mwabana mwe? Mundeke. Komana. Ese nk'ubwo wambabariye kuko sheri twikosa ndyemera ijoro ryose nkaba nagusabye imbabazi nk'ubu kuki ngukoraho ukanshibura koko? Nkubabarire iki? Nyine nagize uburangare sinashyiramo umuriro muri telefone ngiye nzimiraho niyo mpamvu wamamagaye ukambura. Ukaba ukeka ko narakajwe nuko naguhamagaye nkakubura gusa rero?
no gutaha ninze. tekereza ariya masaha wambaye agakanzu kangana urwara nako katagukwira kuri moto n'inda. nako sinshaka kongera kubitekereza, ariko nk'ubu iyo utababariye ubuzima bw'umwana utwite ntubabarira ubwawe koko? ntunababarira ubwawe? kandi si rimwe si kabiri, ugiye kubigira akamenyero uzinduka ugenda nk'ugiye ku kazi ugataha ijoro. mbabarira nyine nzajya mu isoko kugura indi myenda, ariko iyo niyo yonyine nari mfite. sinigeze nambara imyenda miremire, nawe umenya wamenye nambara imigufi. Alice, ndakumva. ndakwingize sinshaka kwicuza ko nagushatse, urabyumva neza? ngo ko washatse gusa Oda, nta nubwo uvuze ko wankunze. nabyo sinshaka kubyicuza, wowe ntunubaha ko ufite umushyitsi. ijoro rya mbere nyoko uko ageze ahangaha agucishemo ijisho koko? ngo iki? ariko nk'ubuyoboye ko abantu bakuru bagayana, ndagusabye rwose ube mu rugo mu gihe hari hano. ndabizi n'ubundi ntazahatinda kuko n'ubundi kumuvana niwe byadusabye kumwigisha, urumva? hari ubwo yabishakaga, ra hina akarenge kawe uba ahangaha mu rugo. uravuze ngo wazanye mama wawe ngo njye mwirirwa iruhande Oda? ko wamuzanye kwivuza se njye ndi muganga, ndi umufasha w'abaganga, ashinzwe iki mu birebana n'ubuvuzi bwe? sinshaka ko azavina kugaya Alice, urumva? sinshaka ko azavina avuga kuri inzererezi. ngo ese mama niyo wakubwiye ko ndi inzererezi? anyita inzererezi se aba zinagiye? uramenye mada, mama ntiyigeze kwita inzererezi ko nta naho mwahuriye. umuntu waraye ahangaha iri joro yaba yabwiwe nande ko yirirwa ugenda? tubivuze mbyumva se? ibyo byivugire, ubundi aho kwirirwa uzerera wasubiye kwiga bikagira inzira. uti iki Oda? yesi, uti iki? subira kwiga ngifite ubushobozi bwo kukwishyurira, aho kugenda udafite iyo ugiye ngo wirirwe iyo ngiyo mu mihana, utahe bwije utahe rimwe n'abavuye kwiga no gukora. ariko nzererera ko mba nirirwanye na mukuru wanjye, ndagenda nyine nkicarana n'uwayaho akorera, kuko hano irunguru iba rimereye nabi rwose. ukumva udafite isoni ze zo kwirirwa wicaye ahantu gutyo ntacyo wakora ko Kalisa? kandi navuga kwiga ukavuga ngo nta mbaraga ufite zo gusubirayo, aho gukora ubusa urumva utajya kwiga koko? uravuze ngo njye ndi inkorabusa Oda? ndi inkorabusa. inkorabusa uyivanye ko ntabyo mvuze? sawa. Alice, niba unyumvise nabi rwose ngusabye imbabazi, sibyo? sinatinyuka kukwita inkorabusa, n'ukuri. icyo ngusaba ni kimwe, ni ukumenya uko umeze, ukiyubaha nk'umugore w'umugabo, ukambara ukikwiza nk'umuntu witegura kuba umubyeyi. ikindi ntuve mu rugo ntacyo ugiye gukora. Oda, urandambiwe aka kanya kuko ntaranabyara, se kuko utangiye kunyurira ko ntacyo nkora, ko ari wowe ununze. no nakurambirwa n'uri umugore wanjye wenda twasezeranye kubana akaramata. urakoze nta kindi. nagucyurira ko udakora mpereye he, kandi naragushatse mbiziye neza ko uri umunyeshuri nta kazi ufite. Alice, ndabizi ubu warera umunsi ukira, ndakwinginze umbabarire. mbabarira aho navuze nabi rwose, sibyo? ariko ubaha ko dufite umushyitsi muri uru rugo, ariwe mubyeyi wacu, kandi urabizi neza ko arwaye. urabizi ko iminsi myinshi ntaba mpari, niho ugomba kumwitaho rero. urambabaje Oda, urambabaje kandi bimenye ko umbabaje. urambabaje rwose. I'm sorry baby, ngaho mbabarira niba nkubwiye nabi, sibyo? wirira ni ukuri kandi ni kuri nzi ku kazi naragakererwa, sinagakora neza nasizurira gutya, urumva? ariko uguzi ko utuma n'umwana uri mu ndarira. buretse gato yewe mwa, reka mbanze mpindukire. urashaka guhita uryama se cyangwa usindagize ujye kwicara mu ruganiriro? aha, uruganiriro se nirirwamo njyenyine, ikiruta sinakwirirwa ahangaha mu cyumba cyanjye wa mwana we. ahubwo se ndakumva, nta karadiyo wandusha nakwiyumvira amakuru n'ibiganiro sindambirwe? yewe keretse ningusigira agatelefone kanjye. waba ukoze mwana wa, wamugiriye neza, sinicwe n'irungu. kandi rwose Hodari naramubwiye ntireka nisubirire iwanjye aranga ngo bazabanze bamvaneho iki gisima.
ariko sinzi uko amezi angahe nzayategereza pe. ababyeyi bo mu cyaro muransetsa rwose. narambiwe cyane. ubu wabuze ibishyimbo ngo utonore, inkoko ngo mutongane zakubaganye, ihene cyangwa akajangwe. wabimenye rwose. ubusanzwe sinjya nicara ubusa, nirirwa nizungurukaho bukanyiriraho. none imbura agasa n'imvune iranshoboye. reka mba ngiye kukuzanira ku gatelefone gushakire n'amafunguro ya mu gitondo. yewe uretse gato muke niko ye karame. ubundi ko mbona nyoko buje azinduka agenda akagaruka bwije akoraye. mabuja se? mabuja rero nuko ye nyoko buje muke unanira gukora akazi kawe ukaza kwirwa mu budodo n'ubugambo butamaye agaciro n'uwo mukecuru. ariko mukecuru yagorwa we. ariko narinje kugira ute mva imbere vuba se nyine ujye gukora ibyo ukora. n'isoni. mbe mwaramutse mukazana iki niko mukecuru waje ngo umuhungu wakuvuze cyangwa waje kunsenyera? ngewe mukabagorora. undi ninde ndi kubwira? ubugambo wirirwamo n'uriya mukobwa sibwo mbasanzemo, sibwo wabwiye umugabo wanjye? komana we ho yambwira. umugabo wawe yakubwiye ko namubwiye ngo iki se mukobwa mwiza? ubwira umugabo wanjye ngo nirwa ngenda ngataha ijoro, ibyo birakureba? ubona ndi umwana ku buryo ungenzura wowe? waje gukora igipolisi cyo kugenzura cyangwa? ndabona ariko uramenya utazanshiraho isoni yewe mukobwa. umva nkubwire mukecuru, niba udashaka kuva hano nabi ufunga uwo munwa wawe. hano hareba ibikureba ibitakureba. wowe ugarutse hano gukora iki muke? nzanye icyayi cya mukecuru. ariko ye muha ibyo byaye nyine imigati n'imireti yirenze. hari ikindi se? ubundi abona uko yegeranya amagambo yo kubwira umuhungu we. nagorwa we. urabizi muke ibyo byayi bisubizeyo ntabyo nshaka. oya mubyeyi bireke pe. wikwicisha inzara kubera amagambo y'umukazana wawe. none se wa mwana we ko ari wowe tuba turi kumwe kenshi, akaba ari wowe turarana muri iki cyumba, wigeze wumva mbwira umuhungu wanjye ijambo na rimwe ku mugore we? nanjye byavuze ntumbaza aho yabikuye pe. ubu se mvuge ngo uramwaye mvuge ngo urasebye mvuge iki koko? uwayo karame kabiri n'ejo nari mparuwa mariya furadata na mama. ntubigire imikino kuko ntabwo ntaye akazi kanjye ngo nze hano gusekana nawe wa. ariko se wariye Amavubi we? akira asoma ubutumwa nandikiwe n'umugabo wa murumuna wawe. yakwandikiye? yego ko ndabubaha nk'abaramu banjye, hanabubaha nk'ababyeyi bareze umugore wanjye, ariko rwose ndabasabye mubiganireho kandi mureke kumwiriranwa nta kazi afite. yego ndabyumva, ariko kuva mu rugo mu gitondo akirirwa iyo akagaruka igicuku muzi uko ameze ntibikwiriye. urandeba iki se? nese kabyivugiye ko nta kazi afite nyine. kuba murumuna wanjye hano tukiriranwa ndetse akanamfasha, ibyo byo bimutwaye iki? arashaka kumwiriza mu rugo se? ni agaseke? ni ururabo? ni iki? urabyemeye ko Alice yazamukiriranwa hano nta cyakora? kuki se uvuga ngo nta cyakora? ubu mukira yahaza mpuze ntamufashe? mugira umukozi wawe bigira inzira rero, mugenera umushahara niba uvuga ko aza hano kugufasha. urumva se utamukoresha? ni uburyo bwo gushaka aho yirirwa, ariko nta kazi namuhaye w'amari. abakozi turabafite kandi ntiduteganya kubongera vuba. urabyibuka ko Alice yavuye iwanjye akazi wawe kubera ko namusabaga kwitwararika, utaha kare, ukamujyana umwana ukamwica nawe. wowe umugabo wawe yize mu bapadiri, wiga mu babikira, wamusabaga ibyo adashobora rwose. njyewe na Alice yatwize muri uyu mujyi dutaha, twamenyereye gusohoka tukaryoshya, kandi umugabo wanjye nuko nta kibazo cyo barabigira. nta nama nzima wamugira, kandi nakomeza kwitwara cyo bizamusenyera. ubwo nagaruka iwawe nibwo uzishima ahari. ariko sinigeze mubwira kumvira inama zanjye, ashobora kumvira izawe kuko ni wowe mukuru wacu. narinje no kukumenyesha ko avoka wa mama Kamili yaje. tuzahura nawe kuwa gatandatu saa 9 mu biro bye. mbega amakuru meza. uzazane n'umugabo wawe. umugabo tujyana he? none uzaza kwakira umugabane wawe uri wenyine kandi warashatse uwawe. umugabane wanjye n'uwanjye njyenyine. mama yamunsigiye nkiri umukobwa,
cyakora wowe kuko yagusize warashatse wabona nyine hari aho byanditse ko umufite ariko jye nari sibyo utazabituzanaho ntitubirimo icyo nkukundire inama utigiriye ntiwayigira muri umuna wawe muhamagare wumva akazemera kuzana na odari noneho ariko odari ni umugabo we ntakwiye kubona amafaranga kandi menshi atabizi uretse ko ntanazi ko Kamira azemera kubarekurira impapuro ziyabahesha gutyo gusa mutabazi wamari ngewe ndakwiyamye ni bari nawe umushyiramo ibyo bintu amafaranga yanjye nyafitiye gahunda zitari muri uriya mugabo afitaye kandi atari make rwose umugabo wanjye ntakenera udufaranga twanjye erega jya uvuga cyane simba numva neza yego imeze neza nubwo iki gisima kindya ariko nizeye ko nibagikuraho bazasanga narakize aha aba hari se wo karama we reka kuva mu gitondo rwose ngo uzaza byari mwana wanjye ko numva ndambiwe uru rugo rwakugize gute yewe wibuke ibyo nagutumye yego ntuzabisige ariko none se ubwo wandegaga mukecuru ngewe nkurega kuri ndetse mwana wawe nuko ku mugabo wanjye rega ibyo wavugiye kuri telefone byose nabyumvise nakwiyamye kuvuga ngo nzinduka ngenda kuko sinjya kwa so mukecuru sinjya kwa nyoko sinjya wakuvunnye ngo bitume utikura ku yuneyo uranyumva neza koko warerewe hehe yewe muko narerewe hesi nta n'isoni ugere kumva nabi wumva ibyo ntavuze nurangiza umbwire nurangiza iki wivuga ngo numvise nabi kuko kuva umugabo wanjye yagenda nzi uko wihaye kumuha raporo y'aho nirirwa n'ibyo nkora wa mukecuru ko waje mu rugo rwanjye nkakwakira ngaho umukozi wanjye inshingano zo kukwitaho mu burwayi bwawe kuki ushaka kuntiranya n'umugabo wanjye iyo ngiye bikurya hehe ubundi ariko genda mukabagorora mwene kagorora waragenzura abona iki ubundi ko wakize watashye ukajya mu mirima yawe n'amatungo yawe ukareka kwirirwa urebuzwa ibitakureba ubu yasima ibitaro by'ibanki ntibayigukuraho ukareka kwirirwa mu rugo rwanjye urebuzwa ibitakureba umuntu aransura amakuru akarageze ku mugabo wanjye narenga irembo amakuru akamugeraho uti ndagusabye mukecuru ndagusabye ngo uhamagare umuhungu wawe umubwire ko ushaka gutaha nk'uko umuhamagara umundegaho uranyumva neza muri make uranyirukanye ni ukuri singushaka pe singushaka rwose iwawe n'ubundi nzataha humura sindahangaha ngo nzahahama rwose ubimenye ntegereje icyo muganga azavuga rwose muganga iki ungiriye neza wagenda umugabo wanjye atarava mu butumwa bw'akazi ahubwo mbabarira rwose ugende pe urahigima murakoze kumva icyifuzo cyanjye rwose mubyeyi murakoze pe dore baraguhamagaye ibyo uvuga byose ubwo bushaka bwawe nakubwira icyo ariko singushaka hano mukecuru singushaka pe halo yego ndakumva ndagushaka cyane shata ndagushaka byihutirwa amahoro ntayo ndagushaka cyane ibyo wagombaga gukora uyu munsi byose bihagarike ujya gutega imodoka uze unkure muri uru rugo rwa musaza wawe wanyumvise yewe niba utaje ndaje mbwira umukozi wa hano mu rugo amperekeze njye muri gare gutega imodoka nizane shanta dore na gripe yanemfatiye hano meze nabi rwose ariko wandetse ngwino nta muntu wansuzugurira mu rugo rwe nkaho ntagira urwajya shanta uraza cyangwa ntuza nshaka ukongeraho bategera imodoka ariko se mubyeyi wakwihanganye koko baza batagukuriyeho iyo sima kandi bari baraguhaye gahunda yo kuyikuraho hanyuma bigende bite nta wundi munsi namara muri uru rugo shanta basi musaza wanjye ntawe uhari sinakeneye ko azansanga hano akuse nk'ubwo urasohoza imitima kubera iki yarisi mfite ubwoba bw'iki uzi kubona wodaraza akavuga ibindi byose ntakomose kuri nyina na rimwe kandi yaje ntamusange mu rugo yari ahamusize ese wagira ngo avuge iki urumva se atazi ko yageze iwe ubu se tuvuge kuri uwo mukecuru atamubwiye ko yagiye twatunganye we tuza arisi tuza rwose
umugabo wawe azi neza ko utwite inda nkuru, niyo mpamvu atahaye agaciro amatiku ya nyina agahitamo kwicerekera. ni ukuri mfite ubwoba pe. uzi ko n'isaha namuguriye yirebye akambaza igiciro gusa, yarangiza akazunguza umutwe akayibika ntayambare we, ntanambaze ngo amafaranga nayavanye he. erega rimwe na rimwe abagabo barirakaza, ariko rwose umva ndabikubwira ndi mukuru wawe bigeraho ko bigashira. mbona uwawe yarakaye wa wari umwana niba ari kubibona. none se we mvamubwire, ubu wamubwiye ko nabonye amafaranga menshi y'umugabane wanjye, ari nayo namuguriyemo impano. Arisi, ndakumva. ariya mafaranga ni ayawe wasigiwe na mama wawe, ufite uburenganzira bwose bwo kuyakoresha uko ushaka n'ibyo ushaka, upfa kutazayangiza cyane rwose. undi muntu utazi imvune za mama ntakwiye kuza ngo agutege kuyakoresha. none se we niko wabigenje wa? njyewe kuko umugabo wanjye nta nzara afitiye amafaranga narabimubwiye. hamwe tuzayongera muri bizinesi yacu, hanyuma andi nzasohokanemo n'umuryango wanjye. urumva utanshuka we? urujuga igize wowe wayamurikiye umugabo wawe, njye niceceke rero. nakubwiye ngo ni uburenganzira bwawe, ariko nyine ubukene bw'abantu bakora umushahara ndabuzi. n'uyamubwira niyo azashaka ko muguramo ibibanza, kubakamo n'ibindi byose ashaka, kandi rwose izo ni inshingano z'umugabo si iz'umugore. none se uwo Mariya we nabimenya nzamukizwa n'iki koko? azabibwirwa n'igize sha yarambwiye ngo urabona muri mu bukode, ugenda ubwira umugabo wawe mushaka uko mubuvamo, nkumva nabyemera, nkongera nkagira ingingimira. niyo mpamvu naje kukugisha inama pe. Arisi, ndakunda. uracyari muto mwana wa mama, abagabo ubu ntubazi. hanyuma ugende umare kumena amafaranga yawe mu butaka, mwubakane iyo nzu koko. ibyo ndabyumva. narangiza bukeye rimwe n'ibukeye kabiri aguhinduke, atangira guca inyuma. ubundi kera kabaye mwe muratandukanye, hanyuma mujye kugabana rero. uri kubyumva? uzi ko ari byo we? ahubwo ngira inama we, inshuti yanjye Kamaniza yambwiye ko akorana na kampani itumuza imodoka hanze. wajya kubareba bakanumiriza imodoka nziza, ko n'ubundi ndambuye gutega moto. n'uburenganzira bwawe Arisi. watumiza imodoka nziza yo kugendamo, watumiza ikora bizinesi, ariko ukamenya ngo ukoresheje amafaranga yawe icyo wumva ushaka wowe ubwawe. yego rwose. banakuyeho umugabo mwahuye mukuze azashakaye. si byo rati, umva reka mpite mpamagara Kamaniza none ahangaha nigurira imodoka nziza, kandi rero namerekeza gushaka telefoni nziza igezweho, narindwa ya iPhone. keretse tudashaka mwana wa mama, nta mpamvu yo kuzapfa wifuza, kandi umubyeyi wacu yarakoze cyane akavunika akagura ahantu heza, bakahagura amafaranga menshi akayadusigira. yego di, vaka mpite mpamagara Kamariza we, ndumva mise nshyuwa. siki Kamariza uyu muntu biki koko atitaba telefone ra, kutitaba kwezi. halo halo halo, Alice wabyaye se we? ako se mbese wohora witeweho nkwamagara nkubwira ko nabyaye we? umva ndashaka imodoka. Jewe Alicia, umva ntiwambwiye ko wabonye ikiraka muri kampani zicuruza se? ndayishaka rero kandi rwose. mumpe nayo muvugisha. Kamari, ninjye uwaye mukuru wa Alicia. iyo kampani yanyu iyo umuntu ayitumye imodoka igera inaha hashize igihe kingana iki? yikora wa mugani. ahubwo se icyiza mwaje hano kakiri ku cyicaro cyacu tukabafasha. birashoboka. yigusha umva turaje. wariti yewe umbwira inkuru nziza wadari we. reka mpite nyibwira mama wowe. n'ubundi twari turi kumwe tuvuye mu itsinda. uva bayi reka mbwira mama iyi nkuru nziza umbwiye. mama we wabyumvise ko wadari babyaye? bana nyagasani we. yego ko mama, inkuru nziza nkubwiye wayumvise cyangwa ntabwo wayumvise? kwa musaza wanjye babyaye.
igitangaje kirimo ni igihe se iyo umuntu atwite igihe ntikigera umwana akavuka. ngo nyagasani ariko abavuka bose siko ari abuzukuru bawe mama. Mbabarira cyane Chantal, mbabarira muko, mbabarira rwose. Mama reka amahane, ndabyumva ko umukazana wawe yagusuzuguye akanakubwira amagambo mabi ukababara, ariko umwana yabyaye ni umwuzukuru wawe. Nizezwa nuko Hodari afite umwana mwiza, umwana w'umuhungu, sibyo? Ndanezerwa se ngo byibura ngewe nterura umwuzukuru wanjye, ndanezezwa n'iki? Urumva se ubwo tudakwiye kwitegura nyuma y'ukwezi tukajya kubahemba? Indahemba nde? Ubu uhemba umuhungu wawe. Gibagirwa Chantal, gibagirwa. Umugore wa Hodari yaransuzuguye, ambwira amagambo atagombaga kumbwira. Aho musaza wawe azi yaraceceka ngo ce, abifata nk'ibitarabaye. None se washaka ko akora iki koko mama? Simbese nuko rero uko utabizi niko nawe atazi icyo yari gukora. Ntumva icyangombwa ni ukuri iwawe uri muzima, Hodari yakuvuje ugakira. Hari ikindi? Umwana wanjye yarashatse koko. Umugore ubyuka kare mu gitondo akoza akarenge, akambara akajipo kakwambarwa n'uruhinja kandi ari umuntu mukuru, kandi ubwo inda ari nyarwege, akagenda akagaruka bugorobye kandi atagira akazi. Kumana nyaga ibyo bireke ntibikureba mama. Ubwo urumva ari imyitwarire? Biyihorere, ibyo ni ibye. Ntabwo bikureba na gato pe. Ntibindeba gute Chantal? Nese birakureba koko? Arandira imitsi y'umwana ntacyo akora, yarangiza akirirwa azerera. Muri make Hodari yashatse inzererezi. Mama wambyaye ndakwinginze rwose, sinshaka kuzumva ufitanye amakimbirane n'umukazana wawe, sibyo? Ibyo abakazana na ba nyirabukwe bivugwa simbishaka mu muryango wacu, simbishaka na gato, sibyo? Urabizi njye wanjye tubanye neza. Nuko wabaye umukazana mwiza ufite uburere Chantal. Iyo uba inzererezi itagira ikinyabupfura nka muramukazi wawe, ndakurahiye ntiwari gukiranuka na nyoko bukwe Daforoza niyiziye. Kubona umwana w'umukobwa atinyuka kumpagarara hejuru akambwira ngo simbasha kwikura kuyo neye koko, urumva ibyo ntabyibagirwa? Ntabwo wabyibagirwa, yarakubabaje. Ngaho rero cururuka nkwereke ifoto y'umwuzukuru wawe mwiza, dore musaza wanjye arayinyoherereje. Ifungure ndebe. Baba akushe mwana nyakashani. Yewe ma, babarira umukazana wawe wita inzererezi umwihorere, urumva? Kandi ujye unababarira mama, banza urebe ikibondo yohereje. Reba ifoto kagorora minga. Niba n'uyu yewe dore Hodari wanjye akiri uruhinja Chantal we nuko yasaga neza neza we yaribyaye. Nanjye ndumiwe mama. Uzi ko maze kubona kuriya mukobwa azerera naketse ko inda atari y'umwana wanjye. None umutima usubiye mu gitereko. Urakoze mana, niwe musa mise mwibuka yavutse. Ko mama nawe rwose urakabye. Ubwo kuko ibyo bintu watekereje? Narabitekereje ndaruca ndarumira, ariko umutima ukagira utyo ukandya. Ewe uretse kuba ari umwana w'umujyi, ariko ubundi Alice yasi umukobwa mubi pe. Aha, icyo umusaba guhe Chantal, uzajya uwuharare kabiri uzambwira. Uranshaka iki wandekuye nkigendera? Nahise ngo no gusinziriza umwana none yasinzira, ndikurero nigendera. None se ubuzandakarira kugeza ryari koko? Ahise ndekura nigendera. Kandi imodoka natumije nigera hano uzasanga ubu wa mbere kuyicaramo. Ngo iki? Ngo wagize ute? Natumije imodoka. Ariko uri muzima cyangwa urarwaye? Alice, waguze isaha $600. Ariko ni wowe nayiguriraga. Oya, reka manze nkubwire. Bidahagije ugura telefone ya $2.5 million. Bitwaye iki? Urahindura ugura intebe za miliyoni ntibuka. Ugura none watumije n'imodoka. Ariko nk'inama yo kugura ibintu byose wayigiye nande koko? Wagiye nande amafaranga? Ariko ibyo nakoze byose nabikoze nzi kuzanshima. Niba byarakubabaje wihangane rwose, amafaranga nakoresheje nayanjye saa yawe. Nuko ngo kuvuze Alice. Mbabarira mvuze nabi rwose ntabigambiriye oda. Ceceka manze nkubwire.
uranyumva neza? ndakumva. birashoboka ko washatse udakuze. ushatse waba usubiye iwanyu bakabanza bakakurera ugakura, kuko si uko urugo rwubaka. urumva? nari mbizi nari mbizi ko ibyo uzabivuga rwose, ko wabonaga ntakuze se kuki wanteye inda. abakuze ntibari bahari. nari mbizi n'ubundi ko warebaga umuryango mvukamo hoda. nari mbizi ko wagize ngo ibyo kwa bari umubange n'iby'iwacu, ukazi uzi ko bazakubakira. uribeshya cyane, ajya nkubwira ko wibeshya. nuko rero wikirakaza gutyo, kuko nabonye amafaranga y'umugabane wanjye wavuye mu mvune za mama, ngo wumve ko nari kuyaguka yakoresha arisi urinji nako udatuma mvuga nabi, udatuma mvuga nabi rwose. oya ntuka niba ushaka kuntuka ntuka rwose. ndabizi wari ugiye kuvuga ngo ndi igicucu, ngo ndi debire, ngo ndi ikigoryi, ngo sinekereza neza. sibyo wari ugiye kuvuga? sibyo wari ugiye kuntuka hoda? umuntu aba atagira abakuka agatinyuka akajya mu bintu. I knew it rwose. uwayo yarabimbwiye. ariko ubwo rero urumva ko ngewe nari kukubakira inzu cyangwa kugurira ibibanza mu mafaranga yanjye y'umugabane wanjye, wajya ukagurisha iwanyu ukaza ukubaka. abandi bakobwa bataha mu nzu zuzuye di. sinshaka gukomeza guterana n'aya magambo wa mugore we. nshaka gukomeza guterana n'aya magambo. ndabizi n'ubundi iwanyu ntibankunda di. ngaho ashya nuko kwiki soni kutazura kabuze. wabonye nk'uwera waratutse mama akava mu rugo ntarugira ngo ngende igicucu. byose narengejeho ndabyihorera kuko nashakaga ko twubaka, na mama ubwe yakwihoreye kuko atashaka kugusenyera. urabyumva? nari mbizi. nanyenyeshwa nari mbizi ko kari kera uriya aho ngaho ceceka aho ngaho udatinyuka kuvuga mama nabi, kuko iyo ataba mushiki wanjye sinari nakumenya ibyo wamukoreye. nta jambo na rimwe mama yigeze akuvugaho. asoni urarira si iki? nk'ubwurishijwe n'iki? uwo si umwijuto, uwo si umwijogonyoro. ugiye no kujya unyurira ku ngaburira wacyo wanyweye narakuraraga hoda. urabizi arisi, ntugakore amafuti ngo nurangiza wirize aho ngaho. urarira si iki? ngira urugo narugutamo nk'igenera ntuzongere no ngo none se kukubise urugi wivumbuye ugiye yego k'ijoro sheri, ugiye hoda, mbabarira ugaruke. komanga gake naje gusa turamenera urugi di. uretse nkingure ntawe. nga oda iki gihe mvira mu nzira siburure ngaho oda nje kunkutaza bite? nonese mwana izi saa sita z'ijoro wowe hano usize umugore n'uruhinja bonyine. mereza byeri ni mweresha ureka amagambo. ibyo by'abagore ngo iki ngo wowe ibi ni bikira kanze murebere. utaje nyakabyeri koko. shazana byeri ntuzanire konje se. zana iyo ubona bipfa kubijya we. nkuzanire byose si ibiyo bagize ubwoba. wese muretse umuntu wese wari udapfunduye kera buretse gupfundurire. akira da niko yamayinga ntabwo ari amazi mwaranywa gakinywe cyore. urowe ndabona ndajya no kurangura izindi ndakurahiye. gabanya mwana gabanya. zana n'akandi. oya buretse zana n'akandi. buretse atansiyo niko oda iri joro none ariko ntegereje icyo umbwira. bwira pe niko. nashatse kwiyahura nibutse ko nabyaye ndicuza Nsabimana imbabazi siborure. uravuze ngo twe tukiri abaseribateri tuziyahure rero? umugore nashatse niba arwaye mu mutwe, niba afite ibihe bibazo, niba ari uko yakuriye mu rugo rurimo byose atigeze ahura n'ibibazo, simbizi pe simbizi. arisi yase yakoze iki? shyira mu mpita gihumbaze ngo yakoze iki? akomeje bwira reko nicare naratuze mu byabyeri nzi ko ari amahoro nawe ndabona nta mahoro ahari. niko mbwira nukuri oda kuba bikurenze ukampungiraho nuko wizeye ko nshobora kukugira inama noneho byongeye n'iri joro. siborure karame turaziranye kuva kera ntacyo ntabwo mbishidikanya. nta naho ngukinga pe. yego kuba nta mafaranga na make nsigaranye kuri konti yanjye si uko nkorera make. ntidukorera ngana ntubizi. ndabizi rwose ndayazi. byose ni ukugira ngo ngerageze umugore wanjye mbone yishimye. cyane ese ko washatse umwana wo mu bakire nyine agomba kuba mu rwego yabagamo akiri kwa bakuru be. nkodesha inzu impenze byose kubera uriya mugore.
ibyo ndabizi sha ubuze bukoma mu ya desa ntiduhembwa angana hari ikibazo mfite uba muri etaje hari ubonye ngo uriya mugore abona amafaranga avuye mu migabane yasigiwe na nyina aryumeho ntambwire sha simenye ko anafite amafaranga uyu habe n'iripfumuye ibyo bintu ntabwo bishoboka byarashobotse rero ngo nguki amambere sinakubwiye ko twavuye mu butumwa bw'akazi nasize mama mu rugo nagaruka ngasanga yatashye atanakize ibyo warabimbwiye nabaza umukecuru ntagire icyo ambwira akambwira ko ngo yararambiwe mu mujyi ibyo ntabwo ari n'igitangaza rwose abakecuru bakuriye mu cyaro ntabwo barahanga ntabwo bakunda kuhatinya nyuma mushiki wanjye yambwiye ko byagenze ngo byagenze bite yambwiye ko arisi yatukaga mama wambyaye akamutukasha akamuhoza ku nkeke amucyurira ko arya ibiryo nahashye sha ngo nguki umukecuru yaje kwivumbura arataha ntiyanambwira nuko byagenze se ibyo narabimenye ndaruca ndarumira sinavuga cyane ko yari agitwite ngira ngo ntamuhungabanye yemeza no kurenzaho umutima wanjye ndavuga ntihari umugore ntagira nyina sinkwiye kumuratira mama urumva ariko akantu ko kubona amafaranga akayatagaguza azi neza ko turi mu bukode nako ntanishyura ukwezi kumwe k'ubukode birambabaje pe birambabaje n'impamo y'Imana ako se oda uretse tuza gake komwa none haba hari ushaka kuguteranya n'umugore wawe gweki ayo magambo yuko yabonye umugabane w'akaryumaho wayavanye kuri nyir'ubwite sinumva se narabanje mbona isaha ngo yanguriye igura 600 se ugize muki igura 600 isaha se cyangwa ni cece kubanze wumve cyangwa inzi ikoze mu isaha cece kubanze wumve iyo saha irimo dusha na toilette mwana nayibonyeho igiciro ndambika aho ngaho nkubita hasi ku meza sinayambara nigira ku kazi ngarutse nsanga intebe twari dusanganwe ziri hanze byagenze bite nyine mu ruganiro harimo inshyashya yewe bahanza kugira ngo n'umwe muri bakuru be wamukuburiza zirenze dore ko bose ari abakire cyane ndabyumva singeze mu nzu nsanga harimo ibintu bishyashya gusa koko cyakora bishashagirana pe intebe nziza televiziyo ya rutura wagira ngo niyo birekaniramo imipira mu kabari ibitanda mbese ibyo twari dusanga byose ibyo ansanganye yari yabitereye hanze yajugunye mbaje ntibi ni ibiki aza yisetswa anyihobereshwa ngo ni siripurize nashatse kugukorera sheri simbajije ibiciro ninda kwitura hasi none se mbwiza ukuri nibwo nangahemo bane miliyoni 10 yewe miliyoni 1 2 3 kane kugeza 12 miliyoni abanyeretse telefone nziza yiguriye muri miliyoni zirenga 2 sha yewe we ntakubeshye natekereje ko ibyo byose biri mu nzu nishyura ubukode buri kwezi ntekereza ko maze iminsi nsaba inguzanyo yo kugura ikibanza ngo nzageraho ntura fatwa n'isereri mbuze nicyo nkubwira kandi rero waje kungisha inama siborure ibyo byose byarabaye ndabizinzika ndituriza ndenza ntunambwire duhorana ariko agiye kubihura mu kanya nivire ku kazi arambwira ngo yatumije n'imodoka sha kandi uri gutaka y'ubukode ngo yatumije imodoka bise mpaguruka sinifuje no gukuramo imyenda yewe data we nkubise igikapu mvanye ku kazi hasi mpita ariko hari ikintu ntumva ni ukuvuga ngo ibyo biriya byose wambwiye yarabikoze izo ntiyarabihindurana mu mafaranga yose arangije noneho anatumizaho imodoka azi neza noneho ko n'ubukode bw'inzu bugiye kurangira amafaranga nta kimwe mufite ibibazo by'amafaranga mu rugo atumizaho imodoka nzanira byeri n'inywere oye buritse gato ntabwo numva ukuntu ibyo byose yabikoze mutagiye inama hari se kuki atakubwiye amafaranga yabonye n'umubare wayo basi ngo murebere hamwe ntakubeshye njye n'uwo mubare sinkeneye kumenya ndavuze ngo cece karisi mira nta soni urarira ako se waretse kubwira murumuna wacu nabo wamara uramubuza kurira kubera iki kandi yabuzaho umugabo wari naceceke se yasubizaho telefone nkumviriyeho umuntu waravuye mu rugo saa 5 z'ijoro kuva ubwo nkaba naramuhamagaye nkamubura urumva none se kurira nibyo biri butume umubona
kandi uwawe ni wowe wanshutse umugabo wanjye yandakariye cyane sinzi ko rwose uzanambaye. ndakwiyamye arisi ndakwiyamye ntunyitwaze uranyuze simbumva neza ko musubiranyemo bigenze bite. njyewe uyu mugore ibyo kugura imodoka ni we ubwe wabyihitiyemo. icyo gitekerezo njyewe nicyo nari mfite ntubyibuka arisi ko ari wowe wabyihitiyemo kwigura imodoka. ibyo guhindura ibikoresho byo mu nzu ni wowe ubwawe wabyihitiyemo. bikira mariya nyirimpuhwe we ntimubimbwire ntimumbwire ko nako ntibishoboka uwa ntiwatinyuka kugira muri umuna wacu inama z'ubu. rwose niwe wambwiye ngo sinzamenyeshe udahari ko twahunye amafaranga nzayakoresha icyo nshaka ngo umugabo ashobora. ndakwiyamye arisi ndakwiyamye arisi nawe ntawe washakaga kumuha kuki se utashyize mu bwenge. umenya ndota ahari ni kuwa ubu rero wayo ni njyewe ugiye guhinduka umunyamafuti nk'aho arisiya nta bwenge agira. arisi ukimara gufata ariya mafaranga nari nzi ko ugiye kugenda ukabwira umugabo wawe uti nabonye amafaranga umubare uyu n'uyu ukamubwira aho yavuye ko ari umugabane mama wawe yagusigiye ubundi mugafatanya gushaka aho mutura mwagura ikibanza cyangwa inzu mukurikije amahitamo yanyu. ibyo ntabwo mbizi. ibindi bintu byo kwinezeza mukabijyamo ari uko mwavuye mu bukode. kuki se wumva ko ari seriyo wagurira umugabo w'inzu wowe ntiwabanye barahiriwe musanze mu nzu ye. uwayo narakubwiye ngo abantu bose ntibubaka ubuzima kimwe. ariko ubwo kuki muri umuna wacu ari wowe wubaka inzu kandi hodari ahari ari umuntu w'umugabo. none se yaba yubakira hodari cyangwa yaba ari iyabo bombi. abagabo ubu ntibabyaye ntibazongera kubyara. iyo abantu basezeranye bavuga ngo iki. njyewe rwose ngiye kubwira Kamariza iyo modoka bayireke bayansubiza nyayo hodari tuyagure ikiba ariko ndabona bamubonye. twizere ko nta kibi cyamubayeho hari aho harakirakaye ariko ari butahe mu rugo. ariko ni ukuri warakosheje kandi mukuru wawe niwe munyamafuti kurushaho. ariko njyewe ndarengana. mbabazwa cyane nuko mama adashobora kureba inyuma ngo yumve uvuga utyo uwa. mbabazwa nuko nta na rimwe wigeze wumva ko uburere bwa murumuna wacu bukureba. wivuga utyo di wivuga utyo kandi wowe n'umugabo wawe mwaramwirukanye akaza kuba iwanjye. ngo twaramwirukanye cyangwa yarananiwe kuba iwacu kuko atashakaga kubahiriza disipurine twamutozaga. ikindi aho umujyane sibwo yatangiye gutaha ibicuku yibagiwe kwambara kurara mu tubyiniro n'ibindi ntasubiramo. yatewe inda kubera ko wamwitayeho se. ariko si ubwo mwarekera. ubwo rero ngiye mubwiye ngo nagende bayimutere. arisi ushaka uko wiyunga n'umugabo wawe urumva kuko ngewe ndabikubwiye ngo nunanirwa urugo rwawe ntuzanzire iwanjye urumva. uwo mukuru wawe ugushuka kandi ndabizi ko utasubira iwe uri umugore ngo umugabo we agufate nk'umwana nka mbere. none se uretse kubura ubwenge urumva yagaruka iwanjye ngewe nkabwira umugabo wanjye ko ananiwe urugo rwe kubera iki. imana yari yaguhaye umugabo mwiza witonda ushaka kubaka ugukunda akakwitaho none ubonye wijuse utangira kwiba. urambwiye ngo nzize umwishuto ko kuba mari. ariko mama rwose urumva umuntu koko yakwibagirwa umurimo yakoze imyaka ingahe. ubu nibuka ko buri gihe iyo nta mushumba twabaga dufite ari hodari wakamaga. ndabyibutse. nuko rero mama azi ko kujya mu mujyi bivuze kwibagirwa imirimo watojwe ukiri muto rero. mundekere wowe ntusanzwe mwana wanjye. icyo nkubwiye ni uko uretse no kujya mu mujyi abandi iyo bageraga mu mashuri iyo mirimo yahindukaga iy'abanyacyaro. tabeshya se. wa mushumba nawe yabonye uko amukorera arigendera nta na hari ngo ayakire ajye kuyabuganiza ni ukuri. mureke ndabyikorera wowe nshakira amazi nkarabe mu ntoki. reka nyakuzanire. ariko se oke byihorere ndaje nyizanire nta ngaho nimuze mu nzu tuganire dore kuva ejo bundi wagera aha ntacyo twavuganye. muze mwicare. ikibazo se ko se amajerekani muba mwateretse ahubwo wahora niki n'ibi bikombe mana yanjye ndabikuraho nyuma ariko icara mama arako ushaka ndabikuraho nyuma. uzi mwembi ko mundeba nk'abatanzi. nuko iyi minsi ibiri umaze hano twakwibajijeho byinshi budaha. kahure none se ntiwatubwiye niba uri muri konji
ntiwatubwiye icyo uruzinduko rwawe rugamije, twabonye ugusha gusa utugeraho. muri make mwagiye kubona mubona ndagushije. ni ukuri da, wasanze nta nuko nimereye niko guhamagara mushiki wawe ntirebe uko wabigenza uze wakire musaza wawe ko warantuguye. Ewe mama, numvaga nshaka kuruhuka mu mutwe. Bamugana urusaku rw'umugiro wari umeze nabi. Aha, ahantu bataryamara barasakuza ku manywa, barasakuza nijoro, mbese narumiwe pe. niko twibereyeho. naho abato koko. None se Hodari mwana wa mama, ndakumva ko wageze hano ari kuwa mbere ubu akaba ari kuwa gatatu, akazi bimeze bite? nta kibazo Chantal. nasabye akaruhuko. byaba ari ibyo. nuko ahubwo nahe nagize ngo karahagaze wihagararaho ntiwavuga mwana wanjye, dore ko uvuga bikeya mu byose. yewe guceceka ko ni ukwa kera. usi disi ntukumbuye umusore wawe? umusore se ko nzatanga musanga hari ikibazo. naho ubundi mama, ndakumva mwana wawe. kuva nagusiga iwanjye nkagaruka nsanga warahavuye twari tutarabonana, urabyumva ko nawe nari ngukumbuye. kandi nubwo utambwiye impamvu wahavuye, ubwo nacicise isuku nabimenye rwose. kandi Chantal umunwa wawe umbabarire mubyeyi. mama, ndagukunda cyane kandi ndakubaha. sinigeze nifuza ko umwana wundi nakuzaniye kukubera umwana guhindukira rubanda. ibyo bigarura n'ibyahise mwana wa, kandi umukazana wanjye naramubabariye rwose. ni ikimenyimenyi nditegura kuza kubahemba. imyiteguro tuyigeze kure da, n'abazaduherekeza bariteguye rwose. none se kuki mwabiteguye mutambwiye nk'ubwo muje mugasanga tudahari? mudahari kubera iki Hodari? ariko twari kubikumenyesha, ntumva nuko tugiye kubona tukabona urizanye. ewe ibyo byo kuza kumpemba mube mubiretse ibibazo mfitanye n'uriya mugore bibanze bikemuke. ngo ufitanye ibibazo n'umugore Hodari? nta mahana mfite n'ukuri Kamari. wowe mbwira impamvu mwafunze biro ntimumenyesha abantu babatumye ngo tumenye niba mwarimutse naho mwimukiye, n'impamvu maze iminsi ngushaka narakubuze kugeza ubwo mfashe umwanzuro wo kugusanga hano. ubuse ngusubiza iki koko Alice? ibyo nkubajije ntibyumvikana se? umva nanjye rwose umenya ko bari abantu bamaye ikiraka cyo kubashakira abakiriya ari abateka. ngo iki? ngo baki Kamari? ngo iki? ni ukuri si wowe wenyine rwose, ni abantu benshi cyane babatumye batabonye imodoka zabo. nizere kuri kunkinisha. umva umubwire ko rwose maze na boss mukuru ari mu maboko ataraye. fashwe n'isereri Imana yanjye we, ntibishoboka Kamari. oya ntibishoboka rwose. ibibazo usanga we ni byinshi. umva nkubwire, tuza nkubwire. none se wibwira ko wari warambuze kubera iki? ko nanjye ubu ndeba bamaze iminsi bambitse mu bugenzacyaha rwose, nta n'icyumweru gishize ndekuwe. Kamari nuko byagenze rwose. mfata Kamari zawe, mfata umwomese. ibi ni ibiki Kamari? mana yanjye, none se kuki yakikurenza Alice? mana yanjye Alice, umva tuza rwose, si wowe wenyine, ni abantu benshi uramugabariye amafaranga kandi menshi rwose. hangane. ntibishoboka Kamari zawe, ntibishoboka. niyo yonyine ntekereza ko ngiye kugaruza akamfasha gusaba Hodari imbabazi we. wowe se naho Hodari kandi bije bite? ibyo byihorere Kamari, ibyo byihorere. ahubwo se ubu hano ndahava gute we? ndagira mu rugo gute? Alice banza utuzi, humeka rwose. umva ahubwo umva nkubwire, reka ibyo kwiga mbihagarike ngo werekeze inshuti yanjye. Kamari ndakwinginze, umunsi washatse umugabo ntuzigere icyo cyumuhisha, cyane cyane ibirebana n'umutungo we. ariko se Alice njye simbyumva. ubu kuko iriya modoka wari wayitumije umugabo wawe utabizi? ni birebire Kamari, ni birebire muvandimwe we, sinzi aho nahera mbikubwira. mana we, mbese dufitanye ibibazo byinshi ku buryo bamaze n'igihe adataha mu rugo. Kamariza we, aka kanya mushakanye se kandi mutangiye amakimbirane we? byose ni ubugoryi bwanjye Kamari. Hodari umugabo wanjye ni Imana y'u Rwanda rwose. ntacyo yanyimye agifite, ntacyo yamisha agomba kukimbwira, nta nabi yenze. Imana we, ninjye urusenye, nawe nabishyiraho wundi uretse ngiyo nako na mukuru wanjye wayo. wayo se
ese kandi waje ate kandi ninjye wananiwe kugisha uwamariye inama. Yego inama ze ntiziryohera mu matwi nk'iz'uwayo kuko akenshi abambuza gukora ibyo nshaka, ariko ubu mbonye ko ariwe wambwiza gukuri pe. Igihe cyose anyereka ko ibintu bidahora ari byiza, akambuza kwitwara nk'abana b'abakire kuko rimwe na rimwe umuntu asubira inyuma atabiteganyaga, kandi mu by'ukuri n'abana be niko barera. none se n'ubu nturambwira uko mukuru wawe uwayo yagushutse byagenze biti? barumerekeze nawe nisangira umwana Kamari, ibindi ndagenda mbikubwira. gusa usengera umugabo wanjye Hodari ambabarire kuko atambabariye sinzi uko byagenda pe. ntacyo wakora ngo umwana aceceke muke. ariko nta mugezi yaje guceceka pe, kandi amashereka mama we yamusigiye yashize. yavuye hano ryari? nko mu masaa 10. ariko nk'ubu kuko abizi neza ko nta kintu umwana yashyira mu nda atari amashereka, basi yamuheka akamujyana ntanyicishije umwana inzara. ariko rero bose mabuja ntumurenganye, nawe ntameze neza pe. ararwaye se? simbizi, ariko nyine kuko akenshi turana muri saro umwana yatunaniye, ndabibona ko aba atameze neza. mbese kuva mwava aha ntararyama ngo asinzire. uyu mwana nawe ntamenya ko umuntu afite ibibazo, arararira. ndumva hari umuntu ukomanga mu mperezo ryo gukingura ubundi uzumusigarana ajye kumushakira amata. umusore wanjye none se nibutse ko mabuja avuze ko tutazamuha amata ataruzuza amezi 6, ubwo biragenda bite bose? ihorere musore, ihorere. ese yashonje? cecekereye. wabuze mama, ihorere. Hodari mutwe yabaye ikise mana yanjye. yabuze nyina. Hodari mumpe mugufasha. uyijire mama, uyijire. akomana Alice yasigaye yaviriye mu rugo, baracyari he ko mana yanjye? uhore wumva ze gahunda zanyu mwihererana. Alice yari iwanyu ariko sugura mu mbaze ngenda mutunganire hano. amarero y'umwana arahagije, ahubwo ndumva mwamugumana nkajya kumushakira amata. musanzwe muyamuhase ndangiraho amata y'umwana ari nyamukorera muke. twari tutarayamuha, dutegereje ko zuza amezi 6. ariko nyina nubwo bose atabizi, amatara ari mu byo baguriye umwana ubushize barayazanye. mumpe uwamari, mumpe mugufashe, hanyuma mujyane nje kumwitaho. kuko karasha nawe byari neza neza. Hoda Karame, ko wari usanzwe ugira ikibazo ukanyandikira cyangwa ukampamagara ngo nkugire inama, kuki wacecetse koko ugahitamo kugenda ukanakuraho telefone? uriya mugore agata umutwe atazi iyo wagiye koko. babivuze ukuri ngo uvuga batarabona. ndakumva cyane Hoda, ndakumva rwose. ngaho uvuye he? wari uri he? uyu mugore mwana rero mwababyeyi, aya marira ye nta ntungura kuva twabana ararira akarira. mva njye nageze aho ndanabyakira. Alice watuje kuko tugakemura ibibazo kandi ko kitari bukemurwe n'amarira. harumva se? rero njyewe nta nubwo mfite icyo mvuga kindi uretse gusaba imbabazi. usaba imbabazi ko wakoze iki kandi uzisaba nde? nzisaba umugabo wanjye kuko kuva twabana nta kindi yanyeretse uretse urukundo. mu gihe ngewe nitwaye nabi simwumvire, nabona amafaranga nkayakoresha tutabivuganye. ubu nkaba asicecekaho. ariko ubwo muramubuza kurira kubera iki? ubwo muzi ko amafaranga miliyoni 45 yatanze ngo wamuzane imodoka yagiye arira. ngo 40 ingahe? ngo 40 ingahe yahaye nde? nyine baturangiye kampani tumiza imodoka mu mahanga, bakayiguha yuzuye neza yambaye na plaque. iyo yashakaga rero twasanze arayihagaze turayatanga. none ngo abantu yayahaye barabateka mutwe. aho bigeze ndumva ntashaka kumva ibyawe na murumuna wawe. Alice
ndakureba nkumva sinkuzi pe. mbabarira. burya bwose wari ufite amafaranga angana atyo? ntayo gusa se oda, uko turi batatu twahawe amafaranga angana ku mugabane w'iwacu, kandi aho mama yari yaraduhaye hagurishijwe miliyoni 270, havamo imisoro n'ibindi byagombaga kuvamo. ahasigaye abikwa neza, igihe cyagenwe kigeze uwari ubishinzwe aratugabanya. njyewe ariko nta kindi navuga uretse gusaba imbabazi. ndapfukamye ni ukuri. haguruka isi, haguruka wipfuka. ubundi se aramfukamira ngende nyagasani. mu by'ukuri ningenda ntukeke ko ari agasuzuguro. ndumva aba bakobwa tuva inda imwe nta kwihanganira gukomeza kurebana nabo mu maso. none se urajya hehe ko ari wowe wasabira murumuna wacu imbabazi Uwamariya? mwanze kumva inama zanjye wa, kandi ibi byose bibaye kuri murumuna wacu ndabigushinja. nashatse kumushyira ku murongo uramutwara, umureresha kwigenga agakora ibyo ashaka. icyo ashatse cyose ukakimuha, icyo adashatse ukacyemera gutyo, nuko akurana umurengwe mwinshi cyane. kwibwa amafaranga yanjye atari make nabitewe yegora, ariko none wabitewe n'iki? niki kindi cyatumye ubona amafaranga ntuyazanira umugabo wawe ngo mwicara hamwe mutekereze ibibazo mufite, murebe ikigomba gukemuka bwa mbere? ariko rero rwose yasabye imbabazi Uwamariya, yasabye imbabazi. uratinyutse ngo biturushye ko Uwamariya? uzi ko n'umugabo wanjye atarantunga urutoki, none uratinya? aka ni agasuzuguro, aka ni agasuzuguro. umenye ko turi abantu bakuru Uwamariya. biracitse kubera umujinya, mbabarira uwa. biragucitse. naho ibyo kuvuga ngo muri abantu bakuru mukitwara nk'abana nabo bataramenya ubwenge si ibyo. ubundi yari y'abavandimwe bavumbitse akarenge uvumburamo akawe. oya, aka ni agasuzuguro. mbaye nisangiye umwana mu cyumba nimumara gucoca amasinde yanyu mumpamagare. oya udari we, oya wigenda rwose sheri, wigenda ubanza umbabarire pe. ni ukuri nkubuze sinzi ko nabaho. yego narakosheje mpombye umuryango wanjye nawe, ariko ndakwinginze mbabarira pe. uhereye none ngiye kuba umugore mwiza, umugore mujya inama mukumvikana, sinzongera guhubuka pe. amafaranga make nsigaranye nta mafaranga yangu usabye ari se. niba hari icyo kwinezeza wumva gutarakora, ayo usigaranye uzagenda uyinezezemo, nakubwira iki? ariko wumve ko kongera kukwizera bigoye. mbabarira utawigenda rwose. urumva ko utumye umugabo wagutera icyizere ari isi? ubu urasabwa imbaraga nyinshi kugira ngo icyo cyizere wangije akikugarurire. urabizi hodara aragukunda, urabizi ntacyo yigeze akwima gifite. ahubwo mwana wa mama waguye ahashashe, uhatwa urukundo, urarya urijuta, nuko ukandagira mu buki. muri uyu mukino wijuse akandagira mu buki wanditswe na Kubwimana Serafine, mwumvisemo Hodari mwakiniwe na Ndayambaje Jimmy, Siborurema mwakiniwe na Mugiraneza Samuel, Alicia mwakiniwe na Mukirasubize Ernestine, Uwamariya mwakiniwe na Mukeshimana Jeannette, Uwayo mwakiniwe na Mugeni Yeme, Mukesha mwakiniwe na Uwamariya Olive, Kamariza mwakiniwe na Iranzi Denise, Mukabagorora mwakiniwe na Mukamusoni Josephine, naho uwabakiniye Chantal ni Karangwa Liliane. umutoza w'abakinnyi akaba ari nawe wafashe amajwi akanayatunganya ni Mugiraneza Samuel. mugire ijoro ryiza.